Yo, Niyori yisanze mu maboko meza. Niyori Yves yamutaye Kigali, none yisanze ari kumwe na Queen. Ese guys, Niyori muri kubona bino bintu arabicamo ndetse akabirenga? Yves yashutse Niyori kugira ngo amujyane i Kigali anamuteyo. Yves yajyanye Niyori i Kigali kugira ngo abe yamutayo, kugira ngo Niyori aburireyo, Yves asigarane Nyambo. Ese guys, uri kubona ko bino bintu Yves yakoze ari ibikorwa bizima? Yves yahemukiye Niyori, none ku nshuro ya nyuma mutaye Kigali, none Niyori ubu tuvugana yisanze ari mu maboko ya Queen. Guys, ese muri kubona bino bintu biragenda gute? Guys rero, niba aribwo bwa mbere waba ugeze hano kuri Vinki Empire, nkwaye ikaze. Ndagusaba kugira ngo bakora subscribe kugira ngo tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi ndagusaba kugira ngo niba uri umukunzi w'Ibanga ndetse ukaba uri umukunzi wa Miss Nyambo, ube watanga ibitekerezo byawe, wambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, ubona Niyori afite ihirwe ryo kongera kuba yagaruka muri Gasharu? Ese ubona Niyori hari irindi hirwe rihari ryo kuba yasubira mu cyaro iwabo? Ese ubona Niyori bishoboka ko yongera kuba yagaruka mu mudugudu? Ese ubona Yves ibintu byakoreye Niyori bitazamugaruka? Ese Yves bino bintu byakoreye Niyori kugira ngo abe yatsindira Nyambo, ubona Yves bino bintu byo gutsindira Nyambo ubona azabigeraho? Ese ubona Yves mu kuba yatsindira Nyambo ubona bizamuhira? Ubu ngubu tuvugana Niyori ntabwo agipfuye. Ubu ngubu tuvugana Niyori urupfu yari ategereje rusa naho ruri kugenda rusubira inyuma. Ubu ngubu tuvugana Niyori yamaze kuba yagera mu maboko ya Queen. Queen yamaze kuba yakira Niyori mu rugo iwe. Ese Niyori muri kubona ahantu ageze atari ahantu hazima? Ese uri kubona Niyori ahantu ageze kuhava atari ibintu byoroshye? Guys rero, nimba uri umukunzi w'Ibanga, wowe icyo nkusaba ni ukuba ukunda gukurikirana ibikorwa bya Venke Empire, kandi icyo nkusaba ni ukuba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, maze ukaba umunyamuryango wa Venke Empire kugira ngo ujye ubona ibikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Murabizi ko iyi ariyo channel y'inyuze kugezaho behind scenes z'ubwenge za filime yacu Ibanga. Ese guys, utekereza ko Niyori ubu ngubu tuvugana ahantu ageze ari ahantu ho kuba yahava gutya byoroshye? Ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Niyori ikintu cyasigaje mu buzima bwe ni ikihe? Ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Niyori hari irindi hirwe ryo afite ryo kuba arasubira mu cyaro vuba vuba? Ese guys, Yves urangije kuba yamutaba akamusiga i Kigali, ese Yves utekereza ko ubu ngubu tuvugana namara kuba yahura na Niyori yamaze kumuta i Kigali ndetse bagahurira muri Gasharo, utekereza ko ngubu Yves azakorerwa iki? Ese guys, utekereza ko ubu ngubu tuvugana Nyambo namara kumenya ukuri kose guhari, Nyambo akamenya neza ko Yves ari we ushimuta Niyori akamujyana i Kigali ndetse akaba anashaka kugira ngo amuteyo, ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Yves afite amahirwe yo kuba yavugisha Nyambo? Yves ahora arwanira urukundo rwa Nyambo, ariko kugira ngo azarubone narwo ruzamuvuna kurenza ibindi byose. Yves ahora ashakisha uburyo yazatsindira Nyambo, ariko turabizi ko kugira atsindire Nyambo atari ibintu biri aho ngaho byoroshe. Yves turabizi ko buri kintu cyose cyaba ari gukora aruhira ubusa. Yves turabizi ko buri mugambi wose aba ari gucura aba ari kuwucurira ubusa. Yves ibintu byose ibyo ari gukora aba ashaka kugira ngo abe yabona ukuntu atsindira urukundo rwa Nyambo, ariko turabizi kugira ngo utsindire Nyambo niyo atari hafi aho ngaho byagorana. Yves kugira ngo azabone ukuntu atsindira umutima wa Nyambo mu gihe agikora ibikorwa bibi byo kuba yagirira nabi Niyori, turabizi ko bitapfa gukunda. Ese guys, wowe utekereza ko ubu ngubu tuvugana Yves mubona hari ihirwe na rimwe afite ryo kuba yatsindira Nyambo? Ese utekereza ko Yves hari ihirwe na rimwe ryo kuba yagera imbere ya Nyambo akamutsindira? Guys rero, wowe icyo nkusaba ni ibitekerezo byawe nibura umukunzi w'Ibanga. Kandi murabizi ko mbakunda cyane, murabizi ko mba ndi hano kugira ngo tube tuganira kuri filime yacu Ibanga muri episodes ziraza kuba zasohoka. Ese guys, wowe utekereza ko ubu ngubu Niyori kari mu maboko ya Queen, utekereza ko biragenda bite? Ese utekereza ko Niyori kwa Queen arahaba? Ese Niyori wisanze mu rugo kwa Queen we yahageze ute? Ese guys, utekereza ko Niyori kwa Queen byarangiye hageze ute? Wowe icyo nkusaba ni ugutegereza episodes ziraza kuba zasohoka, ubundi ukirebera uburyohe buva muri filime yacu Ibanga. Queen yamaze kuba yakira Niyori, kandi turabizi ko Queen atazi izina Niyori. Turabizi ko Queen azi Kiramani, kandi tukaba tuzi ko Niyori nawe asa na Kiramani bya danger. Ese Queen araza gusobanukirwa Niyori ndetse na Kiramani uwo ari we? Guys, rero wowe icyo musaba ni ukuba utacikwa episode ikurikira filime yacu Ibanga, ubundi ukabona ibintu byiza biba muri filime yacu Ibanga. Guys, rero papa Kiramani we akomeje kuba yagendwaho cyane birenze. Papa Kiramani bakomeje kuba bamucungisha ijisho bya danger. Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana ni ahantu afite y'inyagamburira. Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana nta kintu na kimwe yakora ijisho ritamuriho. Mama Kiramani nawe atangiye kuba yacunga papa Kiramani bya danger. Mama Kiramani we akomeje kuba yaterera ijisho kuri papa Kiramani buri ntambwe yose ateye. Kiramani nawe turabizi ko ari uko nguko. Kiramani akomeje kuba yacunga se buri kintu cyose akoze, ku buryo amucungisha ijisho, ku buryo nta n'ahantu na hamwe yajya. Kiramani akomeje kuba yashakisha amakuru ya Tereza ku bubi no ku bwiza. Ese Kiramani namara kubona amakuru ya Tereza bizamufasha iki? Ese Kiramani mubona nabona amakuru ya Tereza atari bwo azaba yiyiciye ubuzima? Ese ubona Kiramani ibintu byose bari gukora umunsi ku munsi aba ari kwishyira mu byago? Ubona namara kubona amakuru ya Tereza, ubona ubuzima bwe n'ubundi butazaba bugiye mu byago kurenza ukuntu ameze? Ese guys, Kiramani kano kanya ubu tuvugana, kuri umukunzi w'Ibanga wamugira iyihe nama? Ese Kiramani wamugira inama yo gukomeza gushakisha amakuru ya Tereza, cyangwa se wamugira inama yo kuba yabihagarika akituriza? Ese ubona Kiramani bikwiriye kuba yashakisha amakuru ya Tereza? Ese ubona bizamuhira? Ese ubona Kiramani hari ihirwe afite ryo kuba yabona Tereza ndetse akamusobanurira ibintu byose akabyumva? Ese ubona Tereza we namara kubona Kiramani, ubona we azabyakira ute? Ese guys, utekereza ko Kiramani we namara kubona Tereza, akabona amakuru yose yerekeye kuri Tereza, ndetse Tereza akamubwira ukuri kose ku biri inyuma, ese Kiramani utekereza ko azakora iki? Wowe icyo ngusaba ni ukuba wategereza episode ikurikira filime yacu Ibanga, kandi icyo ngusaba ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venki Empire, maze tugakomeza tukagenda muri bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Murabizi ko iyi ngiyi yacu niyo niko izo benesensi z'ubwenge. Murabizi ko mwebwe mudahari natwe twigira dukora. Rero icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango, maze tukajya dukomeza tugenda muri bikorwa byose muri kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero ubu ngubu tuvugana Kiramani we yamaze kuba yashakisha uburyo yazabona Tereza ku bubi no ku bwiza. Kiramani akomeje kuba yashakisha amakuru ya Tereza kurenza ukuntu ashakisha Queen, urukundo rwa Queen. Kiramani akomeje gushakisha Tereza kurenza ukuntu ashakisha Queen wiwe. Ese guys, Kiramani bizamuhira? Ese Kiramani kaba ashakisha Queen birenze, ndetse akaba noneho yashyizemo imbaraga mu kuba yashakisha Tereza mu kintu kizamwicisha? Ese guys, Kiramani ubona afite ihirwe yo kuba bamubwiza ukuri akabyumva? Queen ubu ngubu tuvugana nawe ari mu mazi abira, ntabwo azi ikintu yakora. Queen ubu ngubu tuvugana nawe ari aho ngaho aratuje, ntabwo azi inzira yanyuramo kugira ngo abone ukuntu azabona umukunzi we mu maso. Queen nawe turabizi ko ari aho ngaho atuje, ntabwo arabona umukunzi we mu maso, bavugana kuri phone gusa. Ese guys, umunsi azajya kumubona mu maso akabona ni Kiramani umutungutse imbere, ese utekereza ko Queen kuri iyo nshuro azahita akora iki? Ese utekereza ko Queen hari ikintu afite yakora kurenza ibyo yakoze? Queen turabizi ko yemera umukunzi we bya danger, kandi turabizi ko umukunzi we bavugana kuri phone gusa, ataramubonaho mu maso, kandi tukaba twaramaze kumenya ko ubu ngubu tuvugana umukunzi wa Queen we na Kiramani bafite ahantu bahuriye. Twamaze kumenya neza ko umukunzi wa Kiramani, ko umukunzi wa Queen. Afite connection ya hafi we na Killaman. Ese Killaman yaba yaramushimuse? Ese Killaman yaba ari we mukunzi wa Queen w'ibanga? Ese Killaman yaba afitanye isano n'umukunzi wa Queen? Ese Killaman yaba yaragiriye nabi umukunzi wa Queen, akaba yaramwambuye ibyo byose? Guys, rero icyo nkusaba ni ugutegereza ko episode zizaza gusohoka muri filime yacu Ibanga, kandi icyo nkusaba ni ugutegereza wihanganye. Kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi ari mwebwe muba mutuma tubibagezaho. Murabizi ko mwe mudahari nta n'igikorwa na kimwe twakora ngo tukibagezaho, kandi mubizi neza ko twebwe ari mwe dukorera. Ese guys, utekereza ko Killaman afite amahirwe yo kuba yatsindira Queen bya nyabyo? Guys, rero turabizi ko ubu ngubu tuvugana mu cyaro muri Gasharu inkuru yabaye kimomo. Turabizi ko muri Gasharu ibintu byabaye ibindi bindi. Killaman, nako Niyori yamaze kuba yabura mu gace. Niyori yamaze kuba yabura, buri muntu wese yamaze kumenya ko Niyori yamaze kuba yabura. Ese guys, murabona ko ni namara iminsi 2 ataraboneka, ni utekereza ko ubu ngubu tuvugana barakora iki? Ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Niyori namara iminsi 2 atabonetse, utekereza ko Nyambo arakora iki? Ese guys, ubu ngubu tuvugana utekereza ko Nyambo hari ihirwe afite ryo kuba yashakisha Niyori akamubona? Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Tereza icyizere afite ni icyo kuri Nyambo. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana icyizere Tereza afite ni icyo kuba yatakira Nyambo, akareba nimba yamubonera umuhungu we. Ese guys, Yves we mubona ibyago by'abari kwishyiramo umunsi ku munsi, ubona atari ibindi bintu? Ese Yves mubona atarakoze ikosa ryo kuba yajyana na Niyori, kandi azi neza ko Niyori iyo abuze abantu bose bahangayika? Ese muratekereza ko nibaza gucukumbura neza bagasanga umunsi Niyori yaburiyeho na Yves niwe yagiriyeho i Kigali, utekereza ko Yves ibifuti byose byo akora bitaraza kumugaruka? Ese utekereza ko Yves amafuti yose yaba ari gukora umunsi ku munsi, utekereza ko araza kuyacika? Yves akora amafuti menshi. Yves buri kosa ryose ryakoze agenda asiga ibimenyetso inyuma. Yves agenda akora amafuti menshi ariko ntasibanganye ibimenyetso. Ese guys, utekereza ko Yves nibamara kumenya ko umunsi agiriyeho i Kigali ari nawo Niyori yaburiyeho, utekereza ko Yves ataraza kubizira? Ese guys, wowe urabona Niyori araza kugaruka mu gace? Ese urabona Niyori arongera kuba yagaruka muri Gasharu? Guys, rero murabizi ko ari mwebwe tuba dufite, bakunze ibibanga. Murabizi ko buri bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwebwe tuba turimo gukorera. Murabizi ko mwe mudahari natwe ntitwakora. Mwebwe icyo mba mbasaba ni ukuba mwatanga inkunga hano kuri Venke Empire, kandi inkunga ya mbere muba musabwa ni ukuba mwakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi mugasharinga kuri bagenzi banyu bakeya mufite, nabo bakabasha kubona ubutumwa bwiza muri filime yacu Ibanga. Kandi ikindi cya kabiri musaba ni uko watanga ibitekerezo byawe, ubundi tukamenya ko tuba turi gukorera abantu bahari. Ese guys, Niyori araboneka cyangwa se Niyori ntaraboneka? Ese guys, twigarukiye kuri Gahima wacu kakomeje kwikurura kuri date birenze kuba byamwikururaho, ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Gahima atari we wishyira mu byago birenze iby'abandi baba barimo? Gahima akomeza kuba yikurura kuri date kugeza n'aho amubwira ngo bongere basubirane ahantu bakoreye amabi yabo. Ese utekereza ko nibagerayo barongera kuba bavayo uko bagiyeyo, cyangwa mutekereza ko noneho nibongera gusubira hahandi bakoreye amabi yabo, utekereza ko noneho Gahima yemera kuba yavayo gutya amara masa? Ese utekereza ko dete we yapfa gucika Gahima gutyo? Guys, rero turabizi ko ubu ngubu Gahima buri kimwe cyose cyaba ari gukora ni ikimurimburira ubuzima. Gahima buri mafuti yose bari gukora umunsi ku munsi natuma ubuzima bwe bujya hasi. Gahima aba ari gukora ikintu ngo kimurengere, ariko ntabwo aba azi ko aba ari gutuma urukundo rwe. Jojo akomeza kuba yahangayika. Jojo ubu ngubu tuvugana yamaze kumenya ibibi biba biri kubera mu mutwe wa Gahima, yamaze kumenya ibibi byose byo Odette we na Gahima baba bari gukora. Ese utekereza ko ubu ngubu tuvugana Gahima nafatwa, utekereza ko azakorerwa iki? Ese Gahima nafatwa, utekereza ko afite ihirwe yo kuba yasubirana na Jojo? Ese utekereza ko Gahima afite ihirwe rya nyuma ryo kuba yongera kuba yiyunga na Jojo mu gihe azaba yafatiwe mu mabi ge? Ese utekereza ko noneho ubu ngubu tuvugana Jojo namenya ukuri kose kuri inyuma ya Odette ndetse na Gahima, utekereza ko azatuza akicara hamwe? Guys, rero icyo ngusaba ni ukuba waba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ubundi tugakomeza tukagenderamo ibikorwa byose mbone kubagezaho umunsi ku munsi. Icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, kandi icyo ngusaba ni ukuba utabura kuri episode iyo ari yose ya filime yacu Ibanga kugira ngo ujye ubona ibikorwa byose mbone kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, Gahima mubona azagira amahirwe yo kuba yatsimba amakuru yose yerekeye kuri Odette mu mafuti yose bakoze bakayatsimba Jojo? Ese utekereza ko Jojo we yicara agatuza mu gihe azi neza ko umugabo we mu gihe amugeze imbere atamubona nk'ukuntu yari asanzwe ameze mbere hose? Ese utekereza ko Jojo we ibyo bintu yabyihanganira, agakomeza gutuza, akicara ahantu hamwe agatekana? Ese utekereza ko bishoboka? Guys, rero Gahima namara gufatwa, turabizi ko ibyabo bizaba birangiye. Gahima turabizi ko yamaze kwishyira mu byago atazapfa kwikuramo. Ese Aniwe ndetse na Rufe ndetse na Ejide, utekereza ko umuntu uzatsindira uriya mwana wo anatwite, utekereza ko ari uwuhe? Ese utekereza ko muri abo bantu babiri umuntu uzatsindira Ani ari uwuhe? Ese utekereza ko Rufe afite ihirwe yo kuba yatsindira Ani bya nyabyo? Ese Ejide we utekereza ko azatsindira Ani? Ese Ejide we namara kumenya amakuru ko Ani yaryamanye na Rufe, utekereza ko uriya mwana azamwemera? Rufe we twamaze kubona ko yamaze kwemera umwana, kandi tukaba tuzi ko ubu ngubu tuvugana Ani bose yamaze kubabwira ko abatwitiye umwana umwe. Ese guys, tekereza ko bari babiri umuntu uzatsindira umwana ari uwuhe? Ese Rufe afite amahirwe yo kuba yatsindira uriya mwana? Ese Ejide we, ko turabizi ko ari nawe mukunzi wa Ani, ese wowe utekereza ko azatsindira uriya mwana namara kumenya amakuru ko Ani yamaze kuryamana na Rufe? Guys, wowe icyo musaba ni ukuba wakurikirana episode ari yose ya filime yacu Ibanga, cyangwa se benesensi ari yose ya filime yacu Ibanga. Ese Soso we mubona hari ihirwe afite ryo kuba yatsindira Ejide? Ese Soso, ko tuzi ko yahereye ikira akunda Ejide, mubona afite ihirwe yo kuba yatsindira urukundo rwo yahereye kera atekereza? Ese utekereza ko bishoboka ko Soso yatsindira Ejide? Guys, turabizi ko Soso we atapfa gusubira inyuma mu gihe atabona Ejide iruhande rwe, kandi na Ejide tumaze kumenya neza ko nubwo aba yihunza kuri Soso bya danger, twamaze kumenya neza ko hari akantu aba afitiye Soso ku ruhande. Turabizi ko nubwo atamukunda ariko amwiyumvamo. Ese Soso we afite ihirwe yo kuba yatsindira Ejide? Guys, rero turabizi ko ngubu tuvugana Bijiyobija yatangiye kuba yakakabita ugukwaha. Bijiyobija kuva igihe abereye mudugudu yatangiye kuba yaka ruswa abacuruzi. Ese Bijiyobija, murabona ibikorwa by'abari gukora umunsi ku munsi, murabona bizamuhesha amahoro? Ese kwaka ruswa uri umuyobozi si ibintu bihanirwa? Ese ubona Bijiyobija amafuti yawe ari gukora mu cyaro, ubona umunsi ku munsi atazagera akamugaruka? Bijiyobija yamaze kuba yaba umuyobozi mubi muri Gasharu, atorewe ubudugudu, ariko atangiye kuba yajya ruswa ku munsi wa mbere atangiye kuba yayobora. Ese guys, ubona bizamuhira? Wowe icyo ngusaba ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venke Empire, kandi ikindi cya kabiri ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ubundi tugakomeza tukagenera ibikorwa byose muri kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero murabizi ko ibikorwa byose muri kubakorera umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Icyo ngusaba Ni ukuba utabura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, cyangwa se benetse nsari yose ya filime yacu Ibanga. Kandi ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari hano kuri Venki Empire.